Imbeba eshatu zahuriye mu muheno maze zivuga imyato karahava, buri imwe yirata ku zindi uko ikomeye. Iya mbere ibwira inshuti zayo iti: "Turiya tumashuba dutega, ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompage iyo mbyutse." Iki? "Turiya tumashuba dutega, ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompage iyo mbyutse." Iya kabiri iti: "Buriya burozi badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye." Iya kabiri iti: "Buriya burozi badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye, mba nanyweye ka kawa karimo sumu ya panya." Iya gatatu uko yagacecetse yo iti: "Mwese nta gukomera kwanyu, ngiye kurongora injangwe, ahubwo ni vuba, ntimuzabure muzabutahe." Mwe murumva ari iyihe mbeba irusha izindi kwirarira? Umwanya ni uwanyu wo gusubiza. Umwana ashatse kujya kugura inkweto ku isoko, maze asanga agomba kujyayo afite amafaranga. Maze rero aguza nyina na se amadolari 100. Nyina amuha amadolari 50 na se amuha amadolari 50. Ageze mu isoko azigura amadolari 97, asigarana amadolari 3. Maze ashaka kugabanya ideni yari afite ry'ababyeyi. Nyina amwishyura idolari 1 na se amwishyura idolari 1. Arebye asanga asigaranye idolari 1 mu mufuka. Maze aricara ajya mu mibare ngo arebe ideni asigaranye. Asanga nyina amusigayemo 49 na se amusigayemo 49, yose ateranyije asanga ideni risigaye ni 98. Maze yongeraho rya dolari 1 asigaranye, biba 99. Maze yibaza aho idolari 1 ryagiye ngo yuzuze amadolari 100, arahabura. None wowe wumva iryo dolari 1 ryaraburiye he? No, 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 no.